gusura kuvuga imbaraga z'Imana no kuvuga ineza y'Imana. Ndasaba umuntu umaze gusoma aje gusoma asomere muri Zaburi 139 no ku 16 ageze ku 18 ndabivuga gusa ndaza kubivugaho niyenda nyuma ariko birakurikira biraje gufatana n'ubuhamya bwanje. Amen. Ijana n'39 16 ageze ku 18. Yego, haravuga ngo kiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cawe handitswemo iminsi yanje yose yategetswe itarabaho n'umwe. Mana erega ibyo utekereza n'ibyo igiciro kurije, erega umubare wabyo ni mwinshi, nta bibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacari kumwe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndashima Imana. Reka mbanze ndirimba agakorasi gakurikiranye n'amashimwe yose ndimo kumva kuri uyu murongo. Ibintu byinshi bitubaho, hari ubwo tuza tubyibazaho, ariko ari kubw'imbaraga z'Imana. Ndaririmba, nari nifuje kuririmba indirimbo ivuga ngo nimushime izina ryiza ry'Uwiteka rurema n'icyubahiro cye cyinshi, ngo nimucamamaze hose. Nimuvuga urukundo rwe ngo bose barwumve, abari ku mpera y'isi ngo bamenye kwa kiza. Haleluya. Amen. Aravuga ngo urukundo rw'Uwiteka ruratemba nk'uruzi, ngo kandi ubuntu bwe nibambe ntabwo bizoshira iteka ryose. Iyo ni indirimbo 15 mu gitabo cyo gushimisha. Ariko kubera kuko twabaye babiri, ndaza kugira ngo ntange umwanya. Gakorase ndirimba na gakorase twari tumenyereye iwacu, niyenda tutazaga gutekerezaho cyane, ariko kubera ibi bitaramo Imana yo mu ijuru turimo kubitekerezaho kundi. Reka mbanze nshime kandi mbibwire, banyita Rosa Mapendo, ayo mazina yombi bavuze ngo Rosa Mapendo yombi yahindukiye muri prizo. Ndi umukobwa w'Abarundi w'Abahiga, papa ni Simon Mataratara, mama ni Maria Munyaseruka umudahurwa, manake ndi umudamu w'Abasita, ndi umumama ufite abana 10, ubu ngeze ku buzukuru 19. Manake ndi umumama ukuze, ariko ndi umumama nanje muri mwebwe mwese Imana yagiriye ubuntu. Nanje ndi umumama Imana yagiriye ubuntu. Bwana Fiwe. Amen. Nukuri nanje mubo yagiriye neza, nanje ndimo. Ndashima Imana kubatangije kino gitaramo. Njewe hari ibyo umuntu utazi utahura vuba ukaza kubitahura nyuma. Ndagira ngo none nubwo ntazakivugaho cyane, ariko caje kuganje niko nteke Imana mbabarire kuvuga gutyo, kubera kuko nageze muri kino gihugu ntazi ko nzobwira umuntu nubwira akanyumva. Ndashima Imana ko niyenda nagerageje Uwiteka agakingura inzira akabibwira abanyamahanga bikagera kure, ariko kandi noneho sigaye mbibwira n'abantu bazi ubuzima bwanje basic bwo hasi guhera tubayeho, banzi muri make hakaba bamwe. Ndashima Imana kubatangiye kino gitaramo. Ndashima Imana kandi ku mashimwe abantu b'Imana, amashimwe azatambuka hano nzanyumva ko. Ndashima Imana kubyo yakoze ku bwacu. Kubera ko ako kakorasi ndeka nkaririmbe ntaza kukibagirwa kandi nakavuze, karavuga ngo Lazaro wa Betania alikuwa hawezi, Maria mumu na Malika wakatuma jumbe kwa Yesu. Yesu akasema ugonjwa usi wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazaro wa Betania alikuwa hawezi, Maria na Malita wakatuma ujumbe kwa Yesu. Yesu akasema ugonjwa usi wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu akamufufua Lazaro baada ya kuwa kaburini siku, watu wengi wakamwamini
Yesu Yesuwa kamufufuwa Lazaro baada ya kuwa kaburini siku hii watu wengi wakamuamini Yesu na Lazaro alikuwa amefungwa kwa sanda Yesu akawaambia mfungueni aende watu wakaona tendo hilo la ajabu ndipo watu wengi wakamuamini Yesu Yesu akamufufua Lazaro baada ya kuwa kaburini siku hii watu wengi wakamuamini Yesu Yesu ndiye ufufuo uzima wa milele Yesu atatufufua siku ile alapanda itadia sasa sina shaka kwani Yesu ameshinda tutaishi naye milele mbinguni Yesu akafufua Lazaro baada ya kuwa kaburini siku ine watu wengi wakamuamini Yesu Haleluya. Amen, amen, amen. Hakuna shate chane. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ibyago byose byabaye mu buzima bwacu. Byari kugira ngo tuzerekane icubahiro cy'Imana. Kuko abantu benshi tugira ibyo twanditse, ibyanditswe mu gitabo, mu by'ukuri iyo ubisomye, uzusanga n'ubuzima bw'abantu. Gusanga n'ubuzima bw'abantu ariko byaranditswe kugira ngo bitubere akabarore ubuzima bwacu iyo usomye nk'urugenzi rwa Yakobo bazavuga ukuntu yashakanye n'umugore bakamuriganya n'urugenzi rwa buri munsi bizatubayeho bene data byari kugira ngo bizerekane icyubahiro cy'Imana mu bana niyenda bazoje imbere batazomenya ko ibitangaza by'Imana batazagisoma na Bibiliya bazozavuga ubuhamya ubwo babonanye ababyeyi babo Imana kuko si kwa mauti yamye avuga ngo iyi ndwara yarwaye si urupfu uriye kugira gusa ngo icyubahiro cy'Imana cyerekane Bwana siwe amen ndashima Imana Mama Kamariza yashimye Imana natwikiye ubuhamya bwe bwa bundi yatanze kuri YouTube numva ngize numva ndishimye ariko kandi numva kandi ngize ishari hari iby'Imana izidukorera bene data twamara tukabibona abanyamerika bazavuga ngo you take for granted ukabifata nk'aho nta gaciro bifite yavuze ukuntu yasengeye kuvuga ngo Mana nyereka igitangaza Bwana siwe nyereka igitangaza kitavuye kuri data kitavuye kuri mama kitavuye mu bwoko bwacu tazovuga ngo byaturutse kuri uwo wareba ko ku buzima bwacu naje kumva ndabifite ndavuga ngo se Mana cyeguriko icyatumyejewe kabivuga Bwana siwe mwibuka nabahaye ubuhamya abari kuri no rubuga nama ntangira puruya ariko noneho simbutangira nkampuru ya ha ndagenda mvuga ndatsa ku ntego mvuga imirimo y'Imana icyo azagikora mu gihe runaka kigatambuka ndavuga ubuhamya bukeya ishima Imana kuko pasiteri Ruganza yabutanze yaravuze ngo Imana yamfushije impfu nyinshi mu buzima bwanje Bwana siwe haleluya yamfushije impfu nyinshi impfu zirenga 27 akazagenda domaho nashe numva ariko nkeneye kuvuga Bwana siwe atangira kugutangaza utangira uko mama Kamariza yaravuze ngo nakandagiye muri Israeli igihe cyinshi iwacu uzutangira nko kuvuga watangira kuvuga ubuhamya bumwe ugatekereza ngo se abandi baratekereza ngo nukwirata ariko Bibiliya iravuga ngo uwirata yirate Kristo Bwana siwe amen uwirata Pawulo avuze ngo uwirata yaranavuze ngo aravuga ngo njewe ndi umusazi wa Kristo yari yaranditse ku mutima aho inyuma ngo akandika ngo niwe uri umusazi wandi Bwana siwe amen bene data ubuzima bwacu dufite haleluya nta wundi tubukesha mu buryo bugufi no mu bundi burebure ndi umumama utarigeze nkandagira ku ishuri mu buzima Shirake yatanze ubuhamya ejo
ndashima data umwami Yesu wakugaruye imana iguhe umugisha bwana shimwe haleluya tukiba mu minembwe kubera ko ntarinze nije waza kugemurira abagore bose mama yagira ngo mama ngira urukundo rwinshi ndibaza azaga ntuma nazaga ngenda mubona azaga nje gufasha guhura na sifa nazaga mufasha nabaye umwanya bigondo mukamuhoza nazaga mubwira naje sigoma nkaza mubwira Sheraka ngo narakureze ariko kameme yari mukuru bari umunabiwe ndibonaza gasigarana mama we yari umumama w'isuku nyinshi cyane waza guhura nazaga ngenda ndashima kandi kuko uyu nyine uyu tuvugana wa wundi wo mu minembwe naherutse umunsi nakandiye ku ishuri ku isomo rya muhoza niwe kandi twasuye kujana kubona perezida w'u Rwanda uyu mugabo warayitanze ubuhamye wo muri Kongo twarajanye nawe umunsi tujya kubona perezida wa Kongo Joseph Kabila twamaranye iminota 45 minuti ndayibuka twari kumwe na Shirake twari kumwe na Muhamiriza icyo ni gitangaza bibiliya zivuga ngo nzokwicazanya n'abakomeye amen nzokwicazanya n'abakomeye icyo ni gitangaza kitava kuri papa nimba jambo ry'Imana rivuga ngo cyaranditswe twese abari kuri no murongo tuvuge ngo ikimana yarakivuvu yaragikoze tuvuge ngo Rosa yicaranye na perezida kanaka bwana siwe amen ngera muri kino gihugu mama Kamaliza yarashimye aravuga ngo yakandagiye muri Israeli atayikandagijwemo n'umuryango we ngo iwe icyantangaje ngo azaga yicara muri akicara mu gikoni akicara isaha ijoro ryose ahasengera icyo cyifuzo ariko bakunze banyumva bateze amatwi nakandagiye muri Israeli ntahagejejwe na papa naje kubutumire kandi wongere muri Israeli kibana birekeraho babicisha ku binyamakuru sinakandagira naho ngo ngarukire ahantu waciriritse imana iranjyana mu buryo ntoshobora kubivuga umunsi nari nandaye ngaruka nari nagiye gutanga ubuhamya muri Tel Aviv University tekereza umugore utazi ururimi wavuye iriya mu magunga iriya kwa Sedohero iriya kuri Nyatozi iriya ibubembe ngenda nagiye kubutumire naza nzamuka muri esansere ngasanga handitseho icyapa cyanje ngo nje gutaha president Marco Shimon Peres aravuga ngo ntashaka ko ntaha bahindura itike ngo arashaka ko mu cyitaro neza cyo muri mezo branch yabo bene data wirata sinzovuga ngo nabahiga sinzavuga ngo n'ubwenge bwaje sinzirata ngo no gusenga imana bene data irahangeza mama Kamari babicisha ku binyamakuru bigera muri Amerika baravuga ngo igihe ngo President Obama yarahayakira Netanyahu aravuga ngo Perezida Shimon Peres ngo yakiriye mu activist ngo Rosa Mapendo ngo Congolese activist ngo Rosa Mapendo bene data bantu b'Imana abo bose Imana ikamfasha ntarigeze ngenda ku ishuri ngatanga Imana ikampeza ikiganiro ngatanga kicarana n'umukuru ikiganiro kugatambuka mu rurimi ntigeze nyigishwa na data ntigeze ntangira Minerval yeme bana b'Imana bakunzi kucaye hano Imana yacu ni igitangaza hari umuririmbyi wavuze ngo Mungu wetu ngo wacya Amen. Ibyo ndabitambutse ntavuga hejuru y'ukuntu washimye bintera ishari nageze muri Amerika mu buzima reka mbivuge mu ncamake kugeza iyi minsi yose maze aha benda maze gukora mu maboko y'abaperezida bane hari amafoto igihe natanze ubuhamya nayashize imbere yanyu ariko iriya ndirimbo twavuze ngo ugonjwa icyabanjirije ibi kugira ngo tugere kuri ibi cyari gisaguti amen zari bimeze gute bene da kuvuga ngo imana ikoreshe njewe Rosa kandagire kuri bariya abaperezida bose mbakandagireho nasubira inyuma imana yacu bene da n'imana ibana natwe mu buzima busanzwe haleluya amen iyo tugashima ubuzima bwa prison tukumva n'ibitangaza
ariko ni imana yabanye natwe ya mana uzutekereza ngo nzanyibuka njewe mwa mama twagiraga abashyitsi benshi data bamara guhinga nkigira inama nkaje gusoroma igiti gacanwe nkaje ahantu nkashikenda guhaha kwa Seduhero hakabwo nikorera inyumbati mama atambwiye nagera munsi igiti nkabwira ngo mana kumva ufite imana wamenye wabonye ku babyeyi bawe ukavuga ngo data we mana hazabwo nzanzibuka nari mpaye nsenga mana ndavuga ngo data wo mu ijuru ungirire neza mana ibyo nganira kuri uyu munsi ntihabe mu kirungo cya satani gitsindwe mu izina rya Yesu ntihabe ari ukuvuga ngo rego ngo reka mvuge neza ngo abari ku murongo banyumve bitsindwe mu izina rya Yesu ndavuga ngo mana icamba akaba ari wowe uvuga kuko ibyo mvuga mana aba bose si abahamya ariko wowe mana uruhamya neza neza kuko ari wowe mana wabikoze bwana shiwe amen haleluya imana mujana mwamara gushika ukicara ukarengeza ikintu kiremereye igishambagara twese twarahashe twese twagiye gutoragura inkwi twese twikoreye amabido twese twese twatsinze ibiti ukabwira imana ngo mana ngahwe nkore uyu munsi ngo ntabasha guterura ukabona imana iragufashije uteretse hano ku ivi urabuteruye n'amaboko yawe utobashe gutara ukabwira ngo data we ngo ngahe nkorera haleluya amen haleluya azabuna ngo mana we kiwabanye nanje ndi mu makuba gusa ariko wabanye nanje ndi hejuru y'umugogo mpaye nyasimba sinishika ku giti mana wabanye nanje nyikorera ibido karizamukana ndi umwana muto ntiri imvune ntiri nyikubiteho mana wabanye nanje nsindi giti nticangwaho mana wabanye nanje twaye mfite inda nkikorera igishambagara mana wabanye nanje nyikorera igishambagara kiremereye nagiye mu rweba mana wabanye nanje nikoreye amaveri 80 y'umunyu mana wabanye nanje haleluya aba bose mpanye mbwira kuri uyu murongo beneda ibyo twese ziriya simbaraga zaba mama ntaho bazaducomeka turinzwe n'imana nicyo cya jambo twasomye haleluya amen mwami mana yacu tubare kukugarukire data imana yanyeretse ukuboko kwayo umunsi maze ibyumweru bibiri sogokuru Jerome arabyumva arabizi nienda uziya kadagaza arabizi nienda na mama Rama arabizi n'abandi bari kuri uyu murongo nienda barabyumvishije naratashye ngo mara ibyumweru bibiri banyihuza uhotse ziragenda icyo nakoze ndamavuga mu ncamake naravuze ngo mana ndi umushitsi kandi uru rugo turabakene ntaka mfite kugurisha kurumva ngo nzometere kuruzi icyo nshaka kuvuga abakunzi n'Imana ibana natwe mu buzima dusanzwe n'Imana ushobora kubwira kuhaye ubwira mwene nyoko n'Imana ushobora kubwira icyo utubwira na papa wawe mbwira Imana ngo mana ninjira muri kuzine ya data bukwe mu gihumba cy'amasahani ndapfukama nari umugeni mu bisi by'umweru biri umugabo yasuye ku ishuri ndavuga ngo mana mana we urabonye ngo tangire kumesera kuruzi atangire kurushororerwa ndavuga ngo data uziko umushitsi ariko ahapfukamye mana ahapfukamye nyereka siza aho napfukamye mbwira imana ngo mana nzi kuri imana itagira ikiza kugusoba ariko nukorera iki gitangaza sinzoja no mwikanisa gushima nzosubira kandi mfukama ahangaha ngo utangire gushima ihuzo zari zacanwe na Isaya basogokuru twara abanaga barabizi ziragenda zimara ibyumweru bibiri ziragaruka zari zaragurishijwe imana irazigarura Imana inyereka ukuboko kw'Imana Bwana shiwe Amen n'Imana yo mu buzima bwacu bwa buri munsi ndibuka kandi igihe nariwe n'inzuki abantu b'iwacu mu yogobogo barabizi narahinze nk'abandi mu gitondo kare kare ndagenda ngo mare gushika igihe ngeze imbere nari mpaye nyikuta amavuko yarahaje kabera kura mugira cha mbona isazi zibiri niki isazi zinciye mu maso ziratambuka numva umutima urambwiye ngo se ko nambaye ihuzu zimeshe izi isazi zituruteye kurya ngize gucya mbona zibaye zitanu kurya ngize gucya mbona zibaye nk'icumi bene data irumbi ry'inzukiringwa abantu bo kurya bisozi barabizi umuririmbyi yaravuze ngo waratwimanye Imana inshuro ibihumbi ngo kandi sibanga ndabizi nuko twatwibagirwa ariko ntiyabuze umuntu uzibuka uwo mare nama numva irumbi rinyihumbitseho
biramanura biranyitsa neza neza biranyitsa neza neza mu kavovo ngo ancuramye nama numva umuti murambwiye ngugiye kugwaho batazobona habe n'intumbi yawe nama numva niki kintu kimbatuye kirambatura namasura ndahaguruka haguruka bene data mutekereze inzuki kuma inzuki murazi uko zingana nagira ngo ngire ngo azikaja mu kanwa nagira ngo ngire ngo zikaja mu matwi ngerageza gukubita ndaruha ndaceceka ndaruka ariko igitangaza c'Imana Imana ntiyareka ngo zinsinde ngenda ndi kumwe nirumbe ry'inzuki sinigera subira kwicara hasi ndarijana njana zanzuki duhura na mabukwe Farazia ngo agire ngo andangize ariruka arahunga arahunga ndanirwa Imana ntiyareka ngo zinsinde hasi mpagwe nama ngenda zihasi njya ntagihambaye kwishubiza Imana aho manura ntagifite nk'ubwenge ngo nje kugera imbere y'amazu inzuki zisubirayo bene data dufite Imana itari ku izi turinda tutari kumwe n'ababyeyi bacu haleluya tutari kumwe na ba mama bene data narashitse umuhana umubiri wanje wose wari urwererane rw'imbori abantu banyikumbikaho abagabo muri kuri nyagisozi abagore bamwe bagenda kugura imiti ndiri y'ubuki hano muri Amerika ariko sinigaye nsubira kurya ubuki kubera ibyo narutse byari ubuki gusa Imana icyo gitangaza urwo rupfu Imana irarukiza kasubire kandi ngende mu buzima abantu bo kuri nyagisozi bashobora kwibuka Imana yacu si muri ubwo buzima bw'icyo gitangaza gusa ndibuka mzara umwana wa gatanu wa kane naraye bo sinari mfite umurezi noneho umurima narimaze guhinga ari abantu bobyumva bakumva ari byoroshe ariko hari ikintu uzi ubona utakorewe n'undi ukamenya ko ari Imana wasenze kakumva kumva uratangaye umurima narimaze guhinga mfite inda wamusubira urasubira wama igikuru kirasubira kiwumeramo nanahingishije abashi ngo mare mbwira Imana noneho kagira isoni zo kubwira abantu bo mu muhana ntiyemewe ndabaye nimumfashe kuri mu ruriya murima kugira ngo nange nzotere nakundaga guhinga cyane kuko namwe mwabikundaga nibwo bwari ubuzima bwacu kandi izo zari nka nizo byari byose noneho ntinyakubwiye ndavuga ngo ufite mabukwe kunogenda nkabwira nk'abandi ngo nimuje kumpimbwira ntiyenda abantu bo bavuga ati mabukwe nyirabukwe ntamuhingire ntari mu rure ntagire gute ndaciceka uwo mara ndagenda ndasenga ndavuga ngo Mana ukivi ntobasha kubwira abantu mbwira Imana ngo Mana uzoze kumfasha guhinga uzoje kumfasha kuri mu ruriya murima kugira ngo ntazorara ihinga umwami wanje ndagushimiye haleluya noneho ngo mare ndaceceka ariko kumva ndababaye nkabona ukuntu yanje myaka izohura n'imvura sinkomeye ndabyaye ngo mare ndaceceka uwo butabayumbe bava mu bigobogo baraza bazamo umugabo witwaga Mazuru ngo amara araza amare gushika arambwira araza mbona mu gitondo kare araje arambwira ngo Rosa ati arambwira ngo nyaruko arambwira ngo hari umurimo ufite ushaka ko ngufasha ndamubwira ngo ngoyaye ngo yaye namanikanga kandi naribagiwe ndavuga ngo yaye arambwira ngo nimba hari umurimo ushaka ko ngufasha ngo ureke nje kuko ndaje kugufasha ndamubwira aywa mwese na cya Yesu Kristo icyo gitangaza cyo abantu nje butarabwiye abo kuri nyagisozi noneho baravuga ngo Rosa yagiye kubwira abayumbe aywa mwese na cya Yesu nama numva mpinze umushitsi nk'Imana yo mu ijuru ndamuvuga ati ndagerageza yamanyicara iruhande ndagerageza bagenda kubahamagara kujya ndaruha ngenda kubibwira Isironi Kigali gari ndavuga Isironi noneho mpuye n'igitangaza Mazuru yambwiye ngo byanga bikunze araza kumfasha guhinga namubwiye ninde wamubwiye ko nkenye guhinga turusha inama na Isironi turagenda namamubwira ati yewe noneho usigare hano umuneka hano haruguru noneho nshe ngo ndaca hano mu iboti
ngende atambonye ntamenye ya n'umurima wanjuye namubwira ibi bintu zoba gute ko umuntu hano kuri nyagisozi ngo yagiye kubwira abayumbe ngo baje kumuhingira cyari igitangaza kidashobora Yesu we beneda mwana yera we ubare mbazuri ya ma ngo baje kugenda cyo gusohoka arambaza ngo tinyaruko ti wese ngo ntiwose ngo kutasenze kone neza neza wese ngo ntiwose ngo kutasenze uko neza arambwira ndibuka ndibuka ijambo nasenze ndamubwira ngo mazuri mbabarira ariko nta kintu mfite cyo gukora nta murimo mfite ibintu byose biri sawa arambwira ngo nzanga bikunze ndaje kuguhingira uko nyine ndacika ndagenda ngo nje kugenda guhuruka naciye mu ibote mbona amazuru ayaciye umurambi harya haruguru yo kwa kigarigari arazamuka yanetsewe aragenda arankurikira ngiye kurenguka barambwira ati hari umuntu wari kwiruka inyuma abagore bari bazindutse gukura beneza uwo mugabo yarampingiye arahinga umurima arawuhinga akawuhinga agataha mu butabura aragenda ahisha isuka akagenda akagenda agahinga yamara agataha mu buyumbe yageze no ku mugorore araharara agenda guhinga umurima wacu kugeza neza awumaze beneza bakunzi abadukurikiye hano kuri ubu buhamya turashaka kumenya ko Imana yacu ibana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi haleluya hari umuririmbyi wavuze ngo amba hafi ndetse buri munsi ngo kanangerere ubuntu bunkwiye azanyikorere imitwaro ngo niwe data aravuga ngo nguko uko aza ntunga buri munsi ngo azangamira muri ibyo byose ngo buri munsi aza mbaraga ngo iryo ni isezerano yatanze nyuko atarabaho utaraba urusoro mu nda ya mama ni isezerano data yatanze tutohemukira Imana yacu beneda Imana yacu bana natwe mu buzima bwa buri munsi ndibwira ko ndashima Imana ko kuri ibyo yakoze reka ngarukiraho kandi ni ukuri nari mpaye numva sinigeze ngera hari nge kuko numvishe nabijanye azaga ikintu uvuga beneda ukaba uri kugisobanura bigatuma ujana umwanya kuko utokidomaho gutya ngo wamukivuga cyangwa Imana yarampingiye hawe ngo uvuge ngo Imana yakije Yesu hawe ngo uvuge ngo Imana yagise kuko ubwira ibisobanurira abantu kugira ngo bumve kuko biba bikonekte bifatikanyije n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ukavuga ngo Imana yakwicaje inyeshe n'uwo bivuga bigatuma ujana umwanya muremure kandi utarubishaka muri make reka nsabe nshime Imana ngarukira ko mfite amashimwe menshi mfite amashimwe yo muri krizo menshi urugenzi rwanje Imana yage nari namye mbipanga ndavuga ngo Mana nzoza mvuga ngo Mana mvuge ngo uyu munsi twari tugiye gupfa uyu munsi uyu n'uyu ariko kubera ko turi babiri beneda reka ngarukiraho ndashima nyiribishye ndashima Imana ibana natwe ubuzima bwa buri munsi ndashima Imana ibasha kutwigisha imvugo tukicarana n'abatize tukicarana n'abize ndibuka muri Kameruni umugore umugabo umwe arambwira ngo mere abana banje bari barwaye bari mu bitaro beneda nje wabyariye abana muri prizo inda yagiye muri prizo ikimaze umwaka ikavukiramo ndi ku isima Imana ikarinda abana kandi ndasindwaranira ngo ndembe Imana ikarinda abana bavuse mu mwijima munda muri za tatanusi ariko Imana ikaza kureka bakarwara bageze aho bafite ubuvuzi noneho umugabo umwe munsi umwe ijoro rimwe umwana wanjye arahwera barampisha akana kamwe barampisha noneho ndashaka kuvuga hejuru y'imvugo uwo buke mbo barampisha baravuga bavuze induru baravuga ngo Mana Imana utararetse ngo babana bagwe hariya mu Kristo baze kugwe hano batinya kumbwira bose usanga umwana yahwereye ari mu mbomboni Imana iza kumukiza aragaruka noneho umukameroni w'umudokotera araza arambwira ngo mere ngo kere lange tipale arambaza ngo se n'uruhe rurimo uvuga ndamubwira ngo papa ngo je ne parle kere lange ngo pasike ngo je ne parle à l'école dans ma vie abazambaga
arambwira ngo ti parle anglais ndamubwira ngo no ngo je ne parle pas anglais ndamubwira ngo ti parle français ndamubwira ngo no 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 ngo je ne parle pas français arasa arambaza ngo ti arasubiza ngo ti yefuti naje ndamubwira ngo no ngo avec tes enfants abwira ngo je ne kafuti ngo no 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 ngo ave ngo mère de jimo ngo je ne kafuti no no bari barabigize bari barabigize impango urumva yarambwe ndamamubwira ngo ni wewe futi niko kumbwira ati ni wewe futi wowe utazi imana kuba ntazi iyo mana uko bari kubambwira ngo uri futi yarahambwira ngo si nuruhe ruri muvuga uravuga icyongereza toya uravuga igifaransa ati sinigeze nja ku ishuri ndamubwira nanje ngo je kumusubiza ndamubwira ngo sindi futi n'abana icumi imana yampaye abana icumi sindi futi mfite ubwenge ndamubwira ngo kandi ngo nyina w'amahasha ngo mère de jimo urumva ariko urwo rurimi imana ishikano isa nk'iyarutobye nko mu gikombe irarungotomeza irarungotomeza pe ahantu hose nakandagiye nta muntu wigeze usobanurira n'umunsi uyu rutoki nanje mu buryo ntazi nagiye muri Geneve nagiye kuvugira impunzi ahantu hari hahuje ibihugu 30 na 2 bampeza ijambo ndahaguruka mu cyongereza neza ndakivuga very good umunsi nagiye muri mezo branche utekereze bantu b'imana protokolo yanyinjije aho hantu protokolo yanyinjije aho hantu yari iteye ubwoba iteye mutekereze muri mezo branche inzira bancikijemo imana ngo impagukije mbere y'isi kongrese yose nzima yateranye ngo nibamara bampeze ijambo ijo ijambo rya mbere nakoze nasingiriye nuko mbwira imana ngo mana aba bantu bose birashoboka kuko batumva ariko ndakuririmbira nahatera indirimbo ivuga ngo uwiteka ni wewe mwungeri wanje ngo ntaco uwiteka ni wewe mwungeri wanje ntanico nzokena ndi kumwe nawe anjani rwanda wamaze agasuma asubiza intege mu bugingo bwanje naho nubunga mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ishimbo yawe n'inkoni yawe birampumuriza sinzatinya ikintu cyose kuko ndi kumwe na Yesu bwira imana ngo mana urabizi kuko naciye mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu none ugejeje hano aronkere nubwo batumva ariko ndayihaguruka ndayiririmbira beneda haleluya haleluya imana yacu impa ijambo ndahaguruka ndaritanga ntihagira uvuga ngo sinyumvishije ha wamana nyir'ibishyewe wamana nyamana wamana tuvuga wamana yabambye kino kirere tubona ntikitwikubiteho wamana itubeshejeho wamana yacu iduha guhumeka ku manywa na nijoro ndavuze ngo nyir'ibishye nubwo aba bose batokumva ariko mana Dawudi yaravuze ngo nzagushimira ngo imbere y'abakira ngo iyo iteraniro rinini ngo kubwira ngo bakunda Imana ngo bishime ngo bakunze Imana birashoboka ko ntobasha kubivuga neza birashoboka ko ntobivuga kuko mpaye nyihuta ariko abakunda Imana mwese abakunda Yesu ababyuka basenga dufite Imana nyamana bene da dufite Imana y'ukuri ibana natwe ubuzima bwa buri munsi Imana nimpeza undi mwanya nzosubira nje kuvuga ariko kuko ninja kureba kuri ku isaha ndasanga isaha zatambutse nasi mbabazi n'imbere y'Imana uwo nari umwanya mbabarire cyane ariko Kristo abari aha kuri umurongo icyamba ngo umuntu